Imana ishimwe, Imana ihimbazwe, tunejejwe n'Imana mu mutima kuko yaturinze, yabanye natwe n'ishimwe rikomeye. Wowe waramutse neza, shima Imana. Wowe wabyutse amahoro, shima Imana. Hari benshi bataramutse neza, hari benshi bitagenze neza, namwe turabihanganisha kugira ngo Imana ikomeze ibakomeze mu izina rya Yesu Kristo. Mwese aho muherereye hose ndabakunda, muri inshuti zanjye, ndabizi murankurikirana, ndabizi dufatanya gukora ivugabutumwa. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Shalom shalom, ndabakunda mu izina rya Yesu Kristo. Hari ijambo dusanga muri Zaburi ya Dawidi, ibice ni 115, turasoma n'umurongo wa 12. Haravuga ngo Uwiteka aratwibutse, azaduha umugisha, azaha umugisha abubaha Uwiteka, aboroheje n'abakomeye. Uwiteka abagwizanye n'abana banyu, muhawe umugisha n'Uwiteka waremye ijuru n'isi. Amen. Ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo Uwiteka aratwibutse, azaduha umugisha. Imana ishimwe. Iyo Uwiteka yakwibutse aguha ibyo ukeneye byose. Iyo Uwiteka yakwibutse agahaguruka, nta kindi kiba kimuhagurukije ku ntebe ye, ahubwo nuko uba wibutswe, nuko uba watekerejweho n'Imana. Uyu munsi Imana igutekerezeho, uyu munsi Imana yongere ikwibuke mu buzima bwawe. Iyo wibutswe n'Imana, ubuzima bwawe burahinduka. Iyo wibutswe n'Imana, akazi karahinduka. Iyo wibutswe n'Imana, imibereho irahinduka. Iyo wibutswe n'Imana, haleluya, uyu munsi wibukwe n'Imana, Imana ikwibuke. Haleluya. Ijambo ry'Imana tubwira ngo Uwiteka ngo aratwibutse, aduhaye umugisha. Uyu munsi uhabwa umugisha. Uwiteka akwibuke mu kazi kawe. Nakwibuka mu kazi kawe, barakongera umusaruro. Nakwibuka mu kazi kawe, ubuzima buragenda neza. Nakwibuka mu kazi kawe, uracuruza bikunde, byemere. Imana ishimwe. Umugisha Imana itanze, nta kindi kintu kiwukurikiraho, nta kindi kiwongerwaho, ahubwo iyo Imana yakwibutse iguha byose. Uwiteka aguha umugisha, Uwiteka abane nawe. Haleluya. Ngo Uwiteka ngo abagwize, Uwiteka wize, Uwiteka abane nawe, Uwiteka akwiteho, Uwiteka akugwize mu byo ukora, Uwiteka akugwize mu byawe, Uwiteka akugwize mu bana bawe, Uwiteka akugwize mu byo ukora. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo Uwiteka ngo aratwibutse, haleluya, ngo aduhaye umugisha, ngo abagwizanye n'abana banyu. Imana ishimwe. Ntabwo araguha wenyine, ahubwo araguha n'abana bawe, araguha n'imiryango yawe, araguha n'abawe, araguha n'inshuti zawe. Imana ishimwe. Ngo muhawe umugisha n'Uwiteka ngo waremye ijuru n'isi. Nta wundi waguha umugisha uretse Uwiteka, nta wundi wakuzamura uretse Uwiteka. Haleluya. Imana yakoresha abantu ukazamuka, Imana yakoresha abantu ukava ku ntambwe ujya ku yindi. Niyo mpamvu ngo nta wundi utanga umugisha uretse Uwiteka waremye ijuru n'isi. Imana ibaha umugisha, Imana ibagirire neza. Muhabwe umugisha n'Uwiteka. Umugisha Uwiteka ube ku buzima bwanyu, ube mu kazi kanyu, ube mu mibereho ya buri munsi. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha, Imana yo mu ijuru ibagirire neza. Reka mbasengere mu izina rya Yesu. Imana, mu izina rya Yesu ndagushimiye ko ubahaye umugisha, mu izina rya Yesu. Amen.